Reka tuwe tubisubi cyangwa nubwo tuzakomeza kubigarukaho ahubwo noneho tujye iwacu ibutare. Noneho rero mutubwire mucamake uko gahunda yo guhimbaza ikwano ry'ukazi kwa kabiri mu rugendo rwa yubere turimo uko muri diyosezi ya Butare biteguye. Umwanya ni wanyu yikomeza. Urakoze Maurice. Itegura ry'urero ry'ukaristiya mu Rwanda ku nshuro ya kabiri rizabera muri diyosezi gatolika ya Butare. Muziko nkuko twabivugaga mu gice cya mbere, irya mbere ryabereye muri arikidiyosezi ya Kigali. Ubu rero mu rwego rwo guhimbaza yubire z'impurirane, hari yubire y'imyaka 2025 igicungurwa rya bene muntu, akaba na yubire y'imyaka 125 yo kwamamaza ivanjiri mu Rwanda. Hagiyemo iyo gahunda kubera ko nk'uko mubizi guhimbaza iyo yubire tuyina duhimbaza n'ibindi byiciro, ibirebana n'amasakramentu, ibirebana n'ibice navuga bigize ubutumwa bw'ivanjiri mu Rwanda, umuryango n'ibindi. Ibutare rero hashyizwe uguhimbaza yubire mu rwego rw'ukaristiya. Eukaristiya izahimbazwa muri Butare ntabwo izaba yubire y'umunsi umwe, izaba ku buryo nyine bwa bwihuriro ry'ukaristiya nk'uko ryabaye. Noneho dusoze tunazirikana by'umwihariko kuri yubire, ariko noneho bizaba mu rwego rw'ihuriro rizamara iyo minsi guhera ku itariki ya kane kugera ku itariki ya munani z'ukwezi kwa 12. Imyiteguro rero nk'uko bigenda busanzwe witegura ntatangira igihe cyageze, imaze igihe. Twatangiye yubire dutangirira kuyifungura ikabwayi, ariko haratekerejwe, hari igitekerezo cyatanzwe, abantu barabimenyeshejwe ko azaba ihuriro ry'ukaristiya, ku buryo no muri diyosezi ya Butare umwepiskopi wariho icyo gihe nk'umwepiskopi wa Butare nyiricyubahiro Musenyeri Filipo Rukamba yari yarabimenyesheje abakristu mu nyandiko yasomwe mu maparuwasi yose ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa mbere mu maparuwasi yose, ariko noneho atangiza n'imirimo yo gutegura abantu kwinjira muri mu ihuriro ry'ukaristiya, babitangiza muri paruwasi ya Gisagara muri diyosezi ya Butare hari mu kwezi kwa mbere. Hanyuma imyiteguro iratangira kubera ko hari ibintu byinshi bigomba gukorwa nk'uko na nyiricyubahiro Musenyeri Harurimana Vincent yabivugaga. Hari ibikorwa biba muri kongere, hari igitambo cy'ukaristiya giturwa buri munsi, hari amasengesho ya mu gitondo na nimugoroba abakristo bavugira hamwe, hari umutambagiro ugira umunsi wawo, hari penitensiya, hari ubuhamya, hari ugushyira abakristo ukaristiya mu gitambo cy'ukaristiya hirya no hino. Ibyo byose byatekerwa n'ashyirwaho za komisiyo zitandukanye kuko bisaba ibintu byinshi, bisaba gutegura inyigisho, bisaba gutegura abazatanga ubuhamya, bisaba ibikoresho, bisaba kubwira abantu kugira ngo babimenye n'ibindi n'ibindi. Hari komisiyo nyereyo zagiye zishyirwaho nyinshi, komisiyo bigomba kwicara ikiga ku bizavugwa. Ibyo byose byagiye bikorwa mu guhura kw'izo komisiyo, hanyuma biza kugera rero naho umwepiskopi wariho icyo gihe, wari umwepiskopi wa Butare, atanga n'ubutumwa bwahawe abanyarwanda bose kuko kongere ntabwo ari ya diyosezi ya Butare n'ubwo izabera i Butare. Mukanya twavugaga ibya Kito na